Hello daddy, umeze ute? Ewa, ndashaka ko tujya kureba cya cyana kimaze iminsi kimbihiriza kabisa. Yesu we! Uyu munsi nizere ko ari gahunda, nta bintu byinshi. Kimaze iminsi kimbihiriza, kica kinyuza hirya no hino gutyo. Ewana, mva, hari umuntu umpamagaye ngo njye kumureba, ariko mu kanya, mu minota 40 usigare ku rugo, ndaba ngarutse. Ndabizi akaguru kawe karakunaniye, wagira imbwa zakurigase mu birenge. Yego, ariko warambonye ko. Ugize ngo Ese nkubona iki? Wowe urabona ugaragara mu bandi ko kareshya na biye. Ndavuze ngo ntuve ahangaha. Kandi wasanga ugiye kureba za ndaya zawe. Ugize ngo Ceceka, mwibeshye nze nkubure ko kaba nk'akajuritse ubugoro, urumva? Gusa ukunziritse nanjye, reka nicumukire. Yesu we! Mwiriwe kwa Mayeri. Mwiriwe Maye. Si wumva rwose, nari mbizi ko ari amahane. Ugize ngo Maye, ntabwo ari amahane pe, nahenje ngo ntize ku cyangwe. Ubundi se uba muzima? Icyangwe se ni icyo koga, ni icyo koza ibyo mushaka ikiki? Kanza nkwereke. Akira mva imbere. Maye, ntabwo ari iki cyangwe rwose, najya ngo ntize kuri style ndi kwirebera icyaha. Ugize ngo ariko se ubundi iyo uvuga gutya, ariko imyenda yanjye, umva do, mu kanya amasaha 2 uba uyizanye, sindi siko cyangwa ngo nyoko ngo nkuhaye 8, humvikane. Akira. Ni iyanjye, ubyibuke kera. Urakoze cyane. Uri amahoro. Hi cyaka. Eh, meze neza se? Ni fresh man. Eh, icyana se? Cyane nyine gituruka hariya hepfo man, ese turi bujyane man, kandi mbona icyana cyawe gituruka hariya hepfo, wakureka nkicomokera ukajya kureba icyo cyana. Nta birenze man, ariko si uriya si we ndi kureba kuzamukamo hariya hepfo ra? Oya, ntari biwe, comoka, urumva buriya turi ku Buriya nta kintu mubonamo mwe. Chéri, umeze neza, ndabona wambaye n'agasengeri keza. Ugize ngo iki? Oya, nta birenze be, urumva agasengeri ntabwo karenze, ariko nawe muri ino minsi urakeye. Yesu we! Gusa kuze ntiyagatera, noneho bigenze bite? Umva man, mbabura rwose, kano kanya ngize gahunda yihutirwa kandi urabizi ko nta yindi myenda ngira. Ubwo rero mbabarira umpereze ibyanjye, nawe nagutisha, ariko dore iminota 30 nunyuzwe, mpereze ibyanjye rwose nigende. Imyenda be? Uba witonze be, urumva, uba witonze ho gakeya. Umva man, heza nyine nsibye imbere y'icyana, ndaje nguhe imboro zawe, hari ikibazo? Umva se man, nawe ibintu mbwira ntabwo ari byo. Reba ngubu wowe ugiye kumena vidange. Yesu njye we! mbonye njye kwinyinyirira mu bindi, nje gukwaka utwenda twanjye, none ngo ibiki n'ibiki, n'ubundi uriniga, ariko utaguze base n'iryaturuwase. Ugize ngo nigendera. Umva se man, ntabwo byazavamo, kuramo sibyo? No. Koramo se, koramo n'izindi. Umva rero man, reka nkwereze nk'umuntu wanjye, ngusigire kano gapantaro, ariko umenye yuko atari inkunga y'Abafaransa, ari akanjye. Dore ukuntu agenda, dore ukuntu agenda, dore ukuntu agenda. Tanira ko karabo nkashyire mu nyana ngendesha amano. Nta n'isoni sha, imyenda yanjye uretse no kuyambara usigaye unayitemberana ku rutugu.